nimba rero turi ibiti yitwa terebente, kandi tumvise ko mu byo icyo giti gikoreshwa harimo no kuvanamo amavuta ahumura neza bita huile essentielle, kandi akaba ari amavuta afite umumaro muri byinshi. Ntabwo ari gusa ko ahumura neza ku bantu nyine bakoresha parfum, ahubwo afite n'ibindi akora. Amavuta ava muri icyo giti arakoreshwa mu kuvura indwara zitandukanye z'umubiri, bakoresha massage ku bantu barwara imitsi n'izindi ndwara zitandukanye. Arakoreshwa mu masalo akomeye, kandi agakoreshwa ku bantu bakora ayo mavuta bitwa les parfumeurs. Bibiliya iravuga igihe Yosefu yitabaga Imana. Kadusome. Yego, Yosefu wapfuye bavuga ko nawe bamukora icyo bita ambome le corps, ariya muri Itangiriro 50:26, ariko turareba se igihe yapfaga. Musome kwanza Itangiriro 50:26. Nuko Yosefu apfaramye imyaka 110, baramwosa bamushyirira muri Egiputa mu isanduku yo guhambamo. Amen. Ngo baramwosa ambome. Soma kuri 50 rero, ise apfuye, ise ariwe Isirayeli, Yakobo. 50 umurongo wa mbere n'uwa kabiri. Yosefu yubama mu maso hase, amuririraho, aramusoma. Yosefu ategeka abagaragu be b'abavuzi kosa se. Abo bavuzi bosa Isirayeli. Amen. Nk'umuntu atazi ikinyarwanda byamugora. Ni ukuvuga ngo abanyegiputa bari inzobere mu bintu basiga umurambo kugira ngo uhumure neza. Ibyo bita l'art des parfumeurs. Bivuga ngo bari abahanga mu kumenya ubwo bwoko bwa les huiles essentielles, kumenya ibiti bivamo ayo mavuta ahumura neza, avamo na za parfum zihumura neza. Mwabyumvise? Kubera ko Yosefu yari muri Egiputa, na se yaje kugwa muri Egiputa. Umva ko kubera ko Yosefu yari minisitiri w'intebe, ni ukuvuga ngo yari afite ubu buryo bwo gukoresha les spécialistes ba Egypte, aba spécialistes mu gihugu cya Egypte, muri monde ya les embaumeurs. Donc ngo abantu basiga imirambo bazi amavuta y'ubwoko bwose. Noneho nk'umuntu w'umunyacubahiro nka Isirayeli, isi wa Yosefu, ntago bafashe amavuta ari yose, ntago bafashe abo basiga amavuta les embaumeurs ari bose, bafashe abo mu rwego hejuru. Na Yosefu apfuye niko byagenze. Rero amavuta rero y'igiciro akoreshwa, ibyo bita les huiles essentielles, twabonye ko harimo ayava ku giti cya terebente. None Imana yatubwiye ngo twebwe umwami Yesu yagiriye ubuntu ngo tukwiye kwitwa des terebentes de justice, une plantation de l'Éternel pour servir à sa gloire. Tukwiye kwitwa ibiti, apana bya avoka, apana ibiti binuze bya ayoburi miravumba, ariko ibiti bitwa terebente. Siko twasoma muri Bibiliya ngo terebente zo gukiranuka, kugira ngo tube ubusitani bw'Imana bwesha Imana icyubahiro. Kubera iki se Bibiliya itavuze igiti cyo cyose, ikavuga igiti cya terebente? Twabonye terebente cyari cyo ni kimwe mu biti bitanga les huiles essentielles zikoreshwa muri parfumerie, aho bakora za perfume,
bakoresha amaparfum, kandi twumvise ko atari uguhumura gusa neza, ifite na vertu zo gukiza umubiri. Ni ukuvuga ngo twebwe rero nimba turi terebente, ibiti bya terebente, ni ukuvuga ngo muri Kristo, amen, hariho impumuro ituvaho. Ndaza kubabwira ibyerekeye le parfum, impumuro. Ari impumuro mu isi y'umwuka ituvaho twebwe. Turahumura, apana izi parfum twisiga cyangwa za deodora. Mu mwuka ari impumuro. Dusome mu Bakorinto, Bakorinto wa kabiri ibice 2. Ari impumuro, amen, haleluya. 14-15, Bakorinto wa kabiri ibice 2, 14-15. Tugeze kuri 16 wabuko. Umve hano. Ariko mbere ko wari uzi kuhumura se? Urahumura. Tu dégages un type de parfum. Ndaza kubabwira no mu isi y'umwijima ko bo babizi kurusha twebwe. Soma. Ariko Imana ishimwe kuko ihora iturangaje imbere, ikaduha kuneshereza muri Kristo no gukwiza hose impumuro nziza yo kuyimenya. Mbere na mbere, iyo ubutumwa bwiza bwa Kristo buvugwa mu isi y'umwuka, hari impumuro iba degaje. Amen. Komeza. Kuko turi impumuro nziza ya Kristo ku Mana, hagati y'abakira n'abarimbuka. Kuri bamwe turi impumuro y'urupfu izana urupfu, ariko ku bandi turi impumuro y'ubugingo izana ubugingo. Kandi ibyo ninde ubikwiriye? Amen. Amen. Mwabyumvise? Turi kubera turi impumuro. Kuko turi ibiti bya terebente. Ntabwo byumva se? Yesaya 61. Umurongo wa kangahe? Amwe batwise ibiti bya terebente. Wa gatatu, batubwiye ko turi ibiti bya terebente. None terebente igira gute? None batubwiye iki? Ngo muri Kristo turi impumuro imbere y'Imana n'imbere y'abakiranutsi. Ariko no mu badayimoni, iyo duhuye nabo n'abanyabyaha, amen, nubwo abanyabyaha bo batabyumva gutya, ariko hari reaction bakora ikwereka ko tubahumurira nabo. Ariko mu isi y'umwuka abadayimoni ntago tubahumurira neza, tubahumura nabi. Wayumvise? Na niyo mpamvu iyo umwuka rero arakora, nuko mutarayibona, ahantu hari nk'abantu bafite des esprits, amadayimoni, iyo umwuka rero arakora, uzabona dayimoni yo izamutse umuntu bagira gutya. Tumaze kubibona. Ni ukuvuga ngo tuba tumuhumurira nabi. Ariko abamarayika bari aho, iyo twebwe turi muri Kristo neza, amen, haleluya, iyo tugiye hariya na marayika araza piga amaguru ukabona Yesu Kristo, haleluya, amen. Kuko ngo ni Imana ubwayo nayo, abamarayika. None mu isi y'abanyamubiri bibonekera hehe? Nubwo tutumva iyo odeur, iyo parfum, nuko umukiranutsi w'ukuri afite umwuka wera. Iyo wera umukiranutsi w'ukuri afite umwuka wera, sibyo? Ikiza kubwira ko amuhumurira neza nuko amwishimira. Ariko umukiranutsi akiranutse neza, akaba akorana n'umunyabyaha, abirimo neza, aramunukira. Kuko iyo yinje kiraje kandi ati kiraza kunzanira Bibiliya. Nimurabyumva se? None se kuvuga iki? Mu mvugo yo guhumura kuvuga iki? Umuhumurira nabi. Ibyo biro musangiye wafuma we yumva yuko bagukuramo. Wayise? Kuko presence yawe iramujena. None se wumva ntacyo wamutwaye. Uvuga ngo mu buryo bw'umwuka duhumurira nabi abadayimoni n'abantu baritswemo nabo. Ku Mana no ku bamarayika bayo turi impumuro nziza. Kuko turi iki? Turi terebente. Mungere musome hariya mumenye. Bibiliya ntakivuga kuvuga, ikoresha metaphore, ingeranyo ifite impamvu. Nabwiye ko nuguma mu Kinyarwanda hari icyo utazatahura. Sibyo se? Tuwe dusome. Yesaya 31:3.
ariko turahera ku murongo wa mbere ko twahereye. Umenye ko niki gihesha umuntu kwitwa igiti cya terebente, uhera ku murongo wa mbere. Ni Kristo avuga ngo umwuka w'Uwiteka ari kuri njye, heraho. Umwuka w'Umwami Imana ari kuri jye, kuko Uwiteka yansize amavuta ngo mbwirize abagwaneza ubutumwa bwiza, yantumye kuvura abafite imvune mu mutima, no kumenyesha imbohe ko zibohowe, no gukingurira abari mu nzu y'imbohe. Kandi yantumye no kumenyesha abantu umwaka w'imbabazi z'Uwiteka, n'umunsi Imana yacu izahoreramo inzigo, no guhoza abarira bose. Yantumye no gushyiriraho itegeko ab'i Siyoni barira, ryo kubaha ikamba mu cyimbo cy'ivu, n'amavuta yo kunezerwa mu cyimbo cy'ubwirabure, n'umwambaro w'ibyishimo mu cyimbo cy'umutima wihebye, kugira ngo bahereko bitwa ibiti bya terebente cyo gukiranuka, byatewe n'Uwiteka, ngo bimuheshe icyubahiro. Amen. Twabonye ko ni ibiti by'agaciro kenshi, kubera ko bifite umumaro. Tumaze kubona yuko kuri bamwe turi impumuro y'urupfu, mwamenya bari bo, no ku bandi turi impumuro y'ubugingo, une odeur de vie. Amen. Rero nuhera mu gitabo cy'Itangiriro ugasoma Bibiliya, uzabona yuko les odeurs, impumuro, iravugwa henshi. Ngo Nowa yubaka igicaniro, atambira Imana, ngo Imana ihumirwa neza. Wabibise? Mwabisomye se? Amen. Ubuturo bumaze kubakwa, Imana ibabwira aho bazajya bavana ibikora imibavu, izajya ishyirwa igicaniro cy'imibavu, l'autel en or y'imibavu, igicaniro cy'izahabu, yose izaba imibavu. Imibavu igira gute? Idegaje impumuro nziza. Amen. Amavuta yakoreshwaga mu buturo bw'Imana, mu bijyanye n'ubuturo, ni amavuta atava ku biti ibyo byose. Hari ibiti spesiyo Imana yavuze ko ariyo azavanamo ayo mavuta. Imana ibahana mesure, bati kuri ya giti nimuvana gutya, iyo bayita resine, nimuvana mukavanga, avuga mesure ingane gutya, muvange n'iri ingana gutya, muvange n'ingana gutya, none mu bimeranje hamwe bizazana amavuta yewe nkunda amumura neza. Kirazira muri mwe kuzagira umuntu azigana aya mavuta, uzayigana azacibwa mu bwoko bwanjye. Biriya no muri Bibiliya. Amen. Hanyuma wagera mu byahishuwe Yohana, watangire ndiyo ndasimbuka gusa, ngo amasengesho y'abera ngo abikwa mu nzabya z'izahabu. Amen. Haleluya. Hanyuma igihe nikigera, amen, ayo masengesho, haleluya, azahinduka imibavu. Ko ngo azasukwa no ab'imibavu imbere y'Imana, Imana yasubize. N'amasengesho yacu nayo arahumura mu isi y'umwuka. Reka rero mbereke rero ukuntu ari ibintu bikomeye kumenya impamvu Imana yatwise ibiti bya terebente, ntabwo yatwise ibiti bya avoka, ibiti by'iki. Ni Yesaya 31:3. Mu Kinyarwanda bavuga ngo ibiti byo gukiranuka, cyo kuba ari avoka, cyo kuba ari ipapayi, ariko hano mumvise ko ari ibiti bitwa terebente. C'est un arbre spécial, spécifique et spécifié. Si byose. Haleluya. Niyo mpamvu navuze ni uzajya umenya uhite mugenzi wawe uti uraho terebente, kuko uzaba uramatura w'ibyiza. Ni Imana yavuze ngo bazabita terebente yo gukiranuka. None rero reka mbabwira, mubiriza amajini kurikira. Probleme rero hano mu Rwanda nasanze imyuka yose bibi ngo n'amajini. Siko bavuga, ntabwo ari ibyo. Ibintu byose ngo madayimoni ngo n'amajini. Amajini ni ubwoko runaka bw'abadayimoni. Cyane cyane amajini akunda kuboneka mu idini runaka nashaka kuvuga.
wayumvise? Ayo majini kuri bo ngo ni abamarayika muri iryo dini. Amen. Hanyuma kugira ngo babanezeze mu mazu yabo cyangwa mu maduka yabo cyangwa mu mihango yabo runaka, bagura icyo bita udi na ubani, noneho bagacana. Unyuze hari imbere y'inzu yabo cyangwa imbere y'duka, uruva impumuro yabyo. Kubera iki? Kubera ko bazi yuko le monde spirituel, isi y'umwuka nayo, amen, ifite des odeurs zayo. Bariya abanyamwuka ba Satani abitwa le medium. Medium ni umuntu akominika n'isi y'imyuka. Nka wundi umwami Sawuli amaze guterema n'umugongo, yahise ajya kubaza wa mushitsi, sibyo? Mu gifaransa bamwita medium. Medium ni ijambo ry'ikilatini, ni kiri hagati y'impande ebyiri. Mujya muvuga ngo media, sibyo? Media ni medium mu bwinshi. Ngo ekipe ya media, nuvuga ngo ni ekipe ikoresha uburyo butandukanye bwo kominika abantu, sibyo? Ariko ikintu kimwe, nimba ari ikintu kimwe gihuza abantu, nimba ari radio, nimba ari iki bacita medium, nimba ari byinshi bayitwa media. Wayumvise? Media ni mu bwinshi, mu bumwe ni medium. Rero uriya ahuza abazima n'abapfuye bamwita medium, kuko ari hagati y'abazima n'abapfuye. Ariko nimba ari abantu babiri bahuza abazima n'abapfuye, ntabwo mvuga ngo ni medium noneho. Bien sûr ushobora kuba medium na S, barabyemera, ariko medium ni ikintu gihuza impande ebyiri. Bari aba medium rero bahuza abazima n'abapfuye, bakominika n'isi y'imyuka. Bo rero sinzi ndavuga abanyabinyoma, ndavuga ababifite nk'umwuga. Nk'uriya mugore yari umunyabinyoma, ntiyamuhamagara isi Samuel, yaramushitse esprit ya Samuel iraza. Medium rero bo baravuga ko chaque esprit, buri mwuka wese mu isi y'umwuka, ngo iradegaja parfum yayo. Uvuga ngo bamenya les esprits, bamenya twese tuvuga abadayimoni, sibyo? Bamenya uwo mwuka uwo ari wo bakurikije odeur dégage. Uvuga ngo mu isi y'umwuka les esprits dégagent des odeurs. Mu isi y'umwuka imyuka nayo irahumura. Aho ni muri isi y'aba medium. Amen. Bivuga ngo rero no mu isi rero y'ubwami bw'Imana, nimba twebwe duhumura, sibyo? Nuvuga abamarayika nabo barahumura, nkuko Kristo nawe ahumura. Amen. Reka rero mbabwire, hariho abantu bafite de pouvoir, bafite ubushobozi bwo mu mwuka muri ya si turavuga y'umwijima. Nimba uzapfa ejo cyangwa mu cyumweru cyangwa mu kwezi, ntabwo urwaye, wowe uri muzima, wowe ntuzapfa mu minsi iri imbere. Iyo umuntu uzi imbere arabyumva, hanyuma akavuga ati uyu muntu agira apfe. Hari umuntu umwe yabajije uwo muntu yari afite ubwo bushobozi, ubimenya gute? Ngo uyu muntu azapfa nubwo ari muzima araho agenda kandi ntamuzi, ngo amumurira urupfu. None urupfu ruhumura gute? Ngo hano hanuka umupfu. Uvuga ngo ari odeur de mort. Uvuga ngo urupfu nawe afite impumuro itameze neza. Babyumva? Donc le monde spirituel igira des odeurs, igira impumuro yabo, yaba isi y'abadayimoni, yaba isi y'Imana. Ikindi nacyo gihamya n'abantu miliyoni z'abantu ku isi, nuko bahamya yuko abantu batandukanye ati yewe nari ndi jyenyine, nta bintu nisize, nari muri salo yanjye cyangwa sinkunda no kwisiga, hanyuma haza muri salo impumuro ntigeze numva. Urumva? Ngo imara umwanya ungana gutya, hanyuma iragenda. Mumva ariki tumaze kwiga ibi, c'est un type d'esprit yari hari. Wabibise?
nubaza ku isi mu moko atandukanye, mu mahanga atandukanye, bene izo experience abantu bazumva. Hari umuntu yumva urupfu akaguma mu mpumuro, hari umuntu yumva impumuro yo mu isi yindi nziza cyangwa impumuro mbi. Tureke ibyo rero, dufate amateraniro yabera igihe kabodi yagarutse, igihe shekina yagarutse, igihe ubwiza bw'Imana bwagarutse. Uruka zanyu ngo twize, amen. Iyo ubwiza bw'Imana bwagarutse, izo experience zibaho, aho abantu bashobora kumva parfum inyuzaho kandi nta n'umwe muri abo yayisize, ikamara umwanya runaka ikagenda. Amen. Parfum twite ya terebente, ninde aba yinjiyeho? Marayika cyangwa umwuka wera? Amen. Iyo yose ni presence y'umwe mu bwami bw'Imana mu isi y'umwuka. Imana ihabwe icyubahiro. Kandi mushoboye mugiye no kubaza imiryango yanyu, mushobora kuba peut-être mu mateka hari abantu bashobora kubabwira ati iri koko inyogokuru cyangwa kanaka, iyo umuntu azapfa mu minsi iri imbere kandi atarwaye nta na kimwe yarabyumvaga, akavuga ko numva urupfu runuka. Muzabibaze muzabyumva, muri mwamenye ibyo aribyo rero. Amen. Reka rero mbabwire ikintu kiri simple kiri bubafashe. Amen. Nubona imbwa imenya gutandukanya abantu gute? Kuko yababonye n'amaso. Burya imbwa amaso yawe ntabwo akora cyane. Imbwa imenya wowe nuriya ibamenya gute? Kubera iki? Vous dégagez des odeurs différentes. Nuvuga ngo uturutse hariya ikaba yaramaze kwentegra odeur yawe, sibyo? Uturutse hariya ukirajya kuri Prince House, murabona yo ibimaze kumenya kuje, kuko zo ziracafite imbaraga nako de faculté twatakaje twebwe kubera icyaha cya Adamu. Ishobora ntabwo ikubona iri mu nzu, sibyo? Ariko abantu baraho bashobora kutamenya impamvu itindutsa, impamvu isigenda hariya, impamvu igira umurizo gutya, nimba uri nyirayo, nimba uri uwo mu rugo, sibyo? Inezerwa. Uvuga ngo odora yayo irakurura les odeurs. Uvuga ngo rero idiferensiye abantu, irabatandukanya kubera impumuro yabo. Twebwe turahumura mu buryo butandukanye, ariko twera ngo tubyumva kuko twaratakaje ubwo bushobozi. Wabyumvise? Je nafashe itungo muzi. Uvuga ngo rero nimba itungo ry'inyama n'amaraso rifite ubwo bushobozi, urumva musi w'umwuka n'ibindi. Amen. Ibyo murabyumva? Imana ishimwe. Donc les odeurs cyangwa impumuro ziri mu isi y'abazima, ziri no mu isi y'umwuka, ziri mu isi y'abanyamubiri, ziri no mu isi y'umwuka. Amen. Haleluya. Nimba nibuka neza, sinzi ko nimba nibuka neza, twege abantu dufite muri odora yacu, impumuro yacu, dufite amaserire atuma duhumurirwa, nibaza ko ari nka 200 gutyo. Imbwa ifite 250 millions y'amaserire guhumurirwa. Twebwe twaratakaje, tusigarana nka 200. Niyo mpamvu ushobora kuba uri hano ngo wumve odeur runaka muri distance ndende. Niyo mpamvu ubona hariya kuri za aeroport ziriya mbwa, urabona bara exersa bakayiha igahumurirwa n'iyo drogue, bagafata marijuana, bagafata drogue nini ikagenda noneho igihe bazishize hariya, sibyo? Nimba harimo drogue runaka yaramaze kwinjira mu bwonko bwayo,
ihita igumaho rero bakamenya ko harimo droge. Rero Imana yahaye ibiremwa runaka imbaraga Adamu yatakaje, hari ubushobozi yatakaje. Nivuga ngo kera abantu bataracumura cyane ngo bagende bahenebera, washobora kuba uri hano ukamenya umuntu uzi ari Nyabugogo ari waraza ukabimenya atarinze kuguhamagara, ariko byaratakaye. Wajibise nivuga ngo hari ibintu Adamu kubera icyaha yatakaje, noneho akaraga abantu iyo manke. Rero muzajye mwigira ku mbwa, muzamenya ko hari ubundi bushobozi bwari buhari. Amen. Rero imbwa ntabwo imenya umuntu kubera yamubonye n'amaso. Amaso yarareba ariko ntabwo ireba cyane, amaso ntabwo akora cyane. Hakora lui, matwi n'amazuru. Ishobora kuba hano ikumva bruit y'imodoka ya shebuja akiri sonatube, ikabimenya gutya, ikamenya. Wayibise ishobora kuba ari sonatube ikumva ko ari waraza amazuru. Hari ubundi bushobozi twatakaje. Umugabo umwe imbwa ye yagiye ku kazi kuri ko yagendaga na train, hanyuma umugore we ari warateka, babaga muri apartment hejuru, muri amazu afite amapartment menshi yari hejuru kuri etage ndende cyane, akwita HLM, habitation logement moderne niko babyita. Ni etage binini bashaba amapartment menshi. Noneho uriya mugabo arapfa, akora accident, arapfa mu birometero 100. Wa mugore arateka, idisha yifunguye, abona ya mbwa iraplonge igwa hasi irapfa. Ngo uwo mwanya ya plonge ni umugabo yapfuye ari shebuja. None se yabimenye gute? Namwe mubyibaze. Vuga ngo hari izindi faculty, hari ubundi bushobozi umuntu yari afite ibyaha bitaraza, ariko byaratakaye. Wayibise. Ibyo rero ni ibintu bitwereka ko muri Kristo, haleluya, tukwiriye kumenya ko Adamu wo hanyuma ariwe Kristo yaje ngo atugagurure muri ya place, muri wa mwanya Adamu wa mbere yarimo ataracumura. Ariko kubera yuko tukiri muri process, amen, ntago bita biza byose, ariko tugiye kumenya ko turi muri Adamu wo hanyuma, turi muri Kristo. Amen. Tukiye gukura rero kugira ngo dukure tugana muri Adamu ataracumura. Nicyo cyazanye Yesu Kristo. Rero uyu munsi bimenye yuko twebwe nubwo mu isi gutya tutabona ko duhumura, ariko mu isi y'umwuka hari impumuro tudegaja, haba ku Mana, haba ku bamarayika bayo, haba ku badayimoni n'abanyabyaha. Ku bana b'abantu b'abanyabyaha uzabona kuri reaction bagira kuri wowe, ariko mu isi y'umwuka bo barumva. Amen. Umukristo ashobora kuba ari hano akaba ashaka kujya igikondo, abazimu n'abadayimoni bari hariya n'amajini bakabyumva, kubera ko aradegaja odeur ya Kristo, aradegaja parfum ya Kristo, aradegaje impumuro ya Kristo. Imana ishimwe. Donc pour terminer, mbere ko tujya gusenga, le parfum, ama parfum afite icyo ahuriyeho n'isi y'umwuka. Amen. Uvuga ngo mu isi y'umwuka parfum nazo zirahari kandi zifite ukuntu zumvikana. Rero Imana rero nayo ifite parfum zayo. Niyo mpamvu yavuze ati ibi bihumura gutya ntiyagire umuntu azabyigana, ibi ni byanjye gusa. Amen. Kadufate kandi iminota 5 ujye imbere y'Imana, dusaba Imana kugira ngo tuyibere impumuro nziza ya Kristo. Iminota 5.